Mukobanya mu Nduga, itsindwa rya Mulinda, urupfu rwa Nkuba ya Nyabakonjo. Mukobanya akuze ashaka abagore, uwo tuzi neza ni Nyabadahabangoga ya Gihinira wa Mwega twavuze mbere, wari nyirarume wa Cyilima wa mbere. Nyina wa Nyabadaha yari Mageni ya Gikari cya Nsoro, wa mukobwa wacikanaga na Nyanguge. Cyilima wa mbere yari yaramushyingiye Ngoga byo kugororera Gihinira yari yamariye igihe yajyaga mu Bugesera guhenda Nsoro Bihembe. Nyabadaha abyara umuhungu witwa Sekarongoro, ariko ntawe uzi niba bari basangiye nyina cyangwa se niba umwe yari afite nyina ukwe undi ukwe. Cyilima wa mbere yubaka i Rwahi ho mu Bumbogo, bukeye igitero kirahaturuka cyambuka Nyabarongo gitera mu Nduga. Twavuze mbere ko mu Nduga hari himye Ababanda, ntawe uzi izina ry'umwami wabo w'icyo gihe. Iby'icyo gitero nanone bikurikiza mu mabango yandi ya cya gisigo cy'umugore mukuru, aho kivuga ko imirwa yo mu Bumbogo nayo ishaka kuruta iyo mu Nduga, kiti: "Urwanjye ndushyushya ndushyikiriza umwami akarwata, niwe uzubahuka amagambo akayamara. Umva ko Ubuhutu bushoye urubanza, bugira ngo ubunyagitunda bwari ubw'Abagobe, nabo bari iwabo imabwa ya Kimuga. Umusumbakazi iyo yitunze ku mugabo agatona, umva ko Ubusarasi nabwo bwashoye urubanza, bagira ngo ubunyagitunda bwari ubwa Muyaga, aho amwiciye bwihongera Rusasa. Nyundo iti: 'Nta mugore ukura undi bashakanywe, nta mugore ukura undi bashakanywe.' Gitambi iti: 'Urabeshya, imfura iragowe kare ikura ibivamazu.'" Ubuhutu Musare avuga ni ibihugu by'Inkiga, kuko bibamo Abatutsi bake cyane. Ariya mazina arimo ay'Ubunyagitunda n'Ubusarasi twayasobanuye mbere. Uriya musozi wa Mabwa ni ukuzimiza Rukoma, ku mpamvu y'uko imbwa ziba ku nkomo kandi umuhigo ukabamo urukomo, byitwa Gikoma. Kimuga iriya ni Bwiyando bwa Kiyambi ho mu Rukoma, kuko ikimuga ari cyo kigenda ari ukwiyanda. Uriya muyaga wo mu ibango rya munani ni Murinda, kuko umuntu wihuta nk'umuyaga arindana. Iriya Rusasi ni Rwahi, kuko byaha ibisaswa. Gitambi iriya ni Rwahi nanone, kuko yongeye kuzimiza atyo, kuko ahantu h'icyahi haba hatari imanga, hategamye igitambika cyiza. Murareba rero ko Ubumbogo bushaka kugira imirwi iruta iyo mu Nduga, buti: "Igitero cyatsinze ibyo bihugu cyagabwe na Rwahi y'iwanjye." Umurwa wa Nyundo wo mu Nduga ukuburana ugira uti: "Ntiwaturusha icyubahiro kandi twese twarahatswe n'umwami." Rwahi iti: "Urabeshya, kera wahoze uri umurwa w'abami b'ahandi, ucyurwa rero busumbakazi, ntiwahwanya icyubahiro n'uwarongowe mbere." Ngira ngo hari bamwe ntibari bazi ko umwami utuye ku murwa bwa mbere byitwa ko awurongoye. Nuko rero ku ngoma ya Yuhi wa kane Gahindiro batekerezaga ko ibihugu byo hakuno ya Nduga byagaruwe n'igitero kigabiwe i Rwahi, imirwa rero yo mu Bumbogo igakurizaho gusumbya iyo mu Nduga icyubahiro. Naho rero iby'igitekerezo cy'icyo gitero babivuga batya: Ubwo Mukobanya yambutse Nyabarongo yari kumwe na se Cyilima wa mbere, baraza bubaka Nyamirembe ya Gishubi. Ntabwo batekereza uko abami b'Induga baba bararwaniye igihugu cyabo. Ubanza ahari ibyo twabanje byo kudatabara babo batewe byarabaye impamvu. Iyo Nyamirembe ya Gishubi bari bagezeho ni ugupfa kuyita batyo kuri ubu, kuko batazi uko hitwaga mbere. Iryo zina ryahiswe n'Abanyiginya ubwo bahageze. Umutware wo mu Bunyagitunda bwegamiye Ubusekera witwaga Rumeza yari amaze gupfa, maze icyo gihugu giturukamo umugabo witwa Murinda. Numvise bamwe bavuga ngo Murinda uwo yari Umuhavu, ngo bahoza batuye muri aya mahugu yo mu Kanage. Hanyuma ngo bafata hakurya y'Ikivu, ngo nibo aba bahava bahatuye, bahera ku nkombe yo hirya y'ikirwa cy'Ijwi. Uwo twakwemera urusha abandi kuba uwo hambere ni umusizi witwa Mirama ya Rutwa w'Umwenegahindiro wo ku ngoma ya Yuhi wa gatatu Mazimpaka na Cyilima wa kabiri Rujugira, wavuze ko Murinda yari umugabe. Tuzi kandi ko Abagobe ari bo bari batuye mu Bunyagitunda aho ngaho nyine. Mirama yabivuze mu gisigo cyitwa "Umunsi yihuza inka uburanga", "Umunsi yuhiza inka uburanga", gisingiza Kigeli wa mbere Mukobanya kiti: "Zagutegera Mutega inka izi zaranyuze, yarazinyuze Mihigo nyirimihigo yanyurana mu Gihitamisozi, Shorera wacurana umushongore w'Umushi, Vuna inka umwivuna w'ibikaze, Mutima wabatekeye ngo mutetagure umugabe." Mu Gihitamisozi hariya ni mu muzi wa Kinyambi, kuko umuzi uca mu gitaka. Uwo mubisha yishe murareba ko ari igisigo kimwita Umushi w'Umugobe. Kuba Umugobe bihuye n'uko icyo gihugu cyari icyabo. Ubanza rero ku ngoma ya Yuhi wa gatatu Mazimpaka bari bagitekereza ko Abagobe bari ubwoko bumwe n'Abashi, wenda ndetse n'Abahavu, cyangwa se ko bari babinze byonyine. Kuri ubu ntawe ugitekereza ibyo ngibyo. Nguko uko ibintu bigenda bizimira buhoro buhoro iyo bitabonye ababyandika. Maze rero icyatumye ibyo kuba Umuhavu bitaba byo ni uko bagira ngo yari yaraturutse mu Kanange yishakira igihugu nawe. Hari Umushi warenga ibihugu by'abami benshi atabanje kubatsinda, akajya kwigarurira ibihugu hirya, akabirwaniramo n'abandi bami baje kubyigarurira, nyirabyo ataje nibura no kubibariza icyatumye baza kumurasanira mu gihugu? Iyo tutagira Mirama ya Rutwa ngo aduhe izina ryabyo, twajyaga kuvuga ko Murinda yari Umuhavu, ariko tubishidikanyaho tukareka rero ko yari Umuhinza wo muri ako gahugu, wenda ndetse akaba mwene wabo wa Kimeza urwo rwari rumaze gupfa. Abonye rero igihugu cyabo gitewe, ahuruza ingabo ze. Bavuga ko Murinda yatumye kuri Cyilima wa mbere ati: "Niba ushaka kwambuka Nyabarongo ugasubira iwanyu amahoro, nshyingira umukobwa wawe Nyabarondo, umpe imfizi Munono wanyaze Nkuba ya Nyabakonjo, umpe n'ingoma ye Kamuhagama. Niba wanze kubimpa, ndaguteye turwane." Cyilima wa mbere atinya kurwana nawe, yemera kubimuha, ariko Mukobanya yanga ko baranga ingoma, ati: "Nubwo iyo ngoma atari iyacu, ariko rero gutanga ingoma ni bibi, ni ukwikura ku bwami." Icyo batavuze rero ni uko wenda bari babanje kurwana, Mukobanya n'abe bakagira icyorezo nk'ibi byo mu Bunyabungo bya Kigeli wa kane Rwabugiri. Ni iki kindi cyatuma umwami yemera guhongera uwo yari yateye atari uko byamushobeye? Ijoro rero bari bushyingire Nyabarondo ajya kwa Murinda, Mukobanya arikora n'ingabo ze, bagenda abakwe hafi. Cyilima wa mbere akabasigaye mu ngando zabo mu Bunyagitunda, naho Murinda yari yabanje kujya kubategera ku Ruyenzi ahagana kuri Nyabarongo. Amato yose arayakura, bayahisha imusozi. Mbese rwose Murinda yari yaganditse hagati y'ingabo za Cyilima wa mbere n'u Rwanda rwazo zari zaraturutsemo. Igihe rero iby'ubukwe byegereye kwa Murinda, abahetse Nyabarongo bari ku mugambi, abahetse Nyabarongo bari ku mugambi wa Mukobanya, baravunura basubira inyuma. Ingabo z'ibwami zitungura ingando za Murinda, biracika. Cya Mukubu wabo mu za Mukobanya na Kizabera cya Mukubu wa Muhatuzi wahoreraga Ruganzu wa mbere, na Kizibera cya Nyamukondo umukobwa umwami akunda, na Bitwi w'Umusinga w'umuhungu wabo Kayumbu, na Nkuba ya Ruminuza rwa Nkurukumbi ya Nyebunga. Uyu Nkurukumbi si wa wundi watinyiriraga ingoma, kuko inzu ye imukomokaho yari yaraciwe mu gihugu keretse bene wabo. Ngo barara batumanaho imyambi, buracya. Bumaze gucya barasanira ku mugaragaro, bavuga ko Kizibera cya Nyamukondo yenze inkindi ya Mukobanya yera. Abatasi ba Murinda bakamubwira bati: "Uriya w'inkindi yera niwe Mukobanya wa Cyilima." Murinda rero ngo yihatira Kizibera aramwica. Amaze rero kwiringira ko ari Mukobanya upfuye, yigaragambya ku rugamba. Hanyuma Mukobanya wari warwananye inkindi yirabura ya Kizibera yiyicira Murinda, amutsinda mu bihembe bya Rugarika. Ariko rero umuntu akurikije imirwanire ya kinyarwanda, sinzi ko baba barakundiye Mukobanya kujya ku rugamba, niba atari we wari watabaje ingabo ngo agumye yicare ku nteko. Ninde wakundira umwana w'umwami kujya ku rugamba rubi? Ariko data numvise ko Muhigirwa yarwigiragaho ntibashobore kumubuza. Nyamara nabwo ngo wasangaga rubanda baterwa hejuru, bibwira ko akomeretse byabakoraho. Icyo umuntu yahamya ni uko barasanye, abamurinda bakaneshwa, Murinda akagwa kuri urwo rugamba. Bari barasaniye ku Kinyambi cya Rugarika, bavuga mu muzi wa Kinyambi Bwiyando, ngo ni akarenge ko hagati ya Kadashaya na Nyarugenge gashorera mu mugezi wa Muzi. Ubwo rero Cyilima wa mbere akaba asigaye mu ngando zabo atazi imigambi, mu ngando zabo atazi imigambi ya Mukobanya. Abonye ko ingabo zahuruye agira ubwoba, ava mu ngando agenda ayobagurika, yihisha mu gisura cyari ku Rugobagoba. Aho yihishe niko hitwaga, si ukuvuga ko yagiye mu gisura iki kibabana. Murinda rero amaze gupfa, ingabo za Mukobanya ziyerekera mu bitwa bya za Kamonyi, zijya gutaha mu ngando. Abavuye mu ngando bazibwira ko umwami yagiye mu ijoro, bakaba bayobewe aho ari. Ingabo ziracemererwa rero. Cyilima wa mbere abonye izo ngabo zibyagiye mu mpinga, abaza abana bari baragiye inka ati: "Mbese bana banjye, biriya bintu ni ibiki?" Abana bati: "Ni ingabo za Cyilima zishe Murinda, none ziratabarutse." Umwami arababwira ati: "Nimugende mubambwirire muti: 'Rubanda rwa Kigeri cya Cyilima, nimugire Kigeri.'" Abana baragenda, begereye ingabo zumiwe, bazibwira kwa kundi. Bazirangira aho umwami ari. Ingabo zose zikoma mu mashyi, zishimira ko Mukobanya agororerwa ingoma. Zisanga Cyilima aho yari ari yihishe, bajya kugandika ku Kamonyi aho yari yihishe. Kuva ubwo hitwa mu nkiko za Rugobagoba, kuko umwami yari yahikinze, ntihongera kwitwa mu Gisura. Cyilima wa mbere ngo aca iteka ry'uko umushumba azajya aca imisigati n'amahundo abiri mu mirima, ntihagire ubibahora, ngo abigirira kwibutsa ko ari abana bamubwiye iyo nkuru nziza y'uko Murinda yatsinzwe, bagasubiza umutima w'umwami mu nda. Murinda amaze gupfa, Umukobanya agororerwa ingoma atyo. Batinda muri ibyo bihugu by'Induga babiyobora, ndetse ubwo Mukobanya avogera igihugu cya ruguru ya Marangara, aracikanya agera ku kiraro cya Shishi hasi ya Nyabitare kuri Nyabarongo ifata Ubugamba n'Ubudaha. Ku kiraro cya Shishi aho ngaho ahicira imbogo y'igihangange yitwa Giheka. Umurizo wayo wahoze iteka ibwami ugeza kuri Yuhi wa gatanu Musinga, bakawubikana n'icumu rya Mukobanya ryitwaga Nsinzumusazi. Utwo tumenyetso twombi rero twaba ishingiro ryiza rihamye inzira zimwe z'iki gitekerezo. Iby'iryo yomongana rya Mukobanya wenda ntibyabaye gusa muri icyo gitero, byaba byarabaye no hanyuma ku bitero bindi. Hashize iminsi mike babona ingabo nyinshi cyane ziturutse hakurya i Rwanda, zisanze umwami mu Nduga, zije kumwiyereka. Zari iza Sekarongoro ka Mukobanya wari wishe Nkuba ya Nyabakonjo, dore ko yari yaraciye mu bugufi ariko akagumya kugenza aho Cyilima na Mukobanya bageze muri izo ntambara zabo. Yumvise ko bageze hakurya ya Nyabarongo, agarutse mu gihugu cyahoze ari icye, ndetse ngo atumanaho na Murinda ngo bazahane amaboko. Igihe ageze ijabana rya Bweramvura na Kabuye, arayobora, arubaka. Ariko rero abayoboke ba Cyilima wa mbere bamutera gitumo, bamwica atanaruhije irwana. Sekarongoro rero akoranya ingabo za rubanda zitatowe, kuko ari rubanda urwo rwa Giseseka rwari rwagize ubwo butwari bwo kwica Nkuba, aza kwiyereka umwami, yambukira mu cyambu cya Kanyegenyege kimanuka kuri Kinyinya, kigakukana ku murenge wa Gihara witwa Ruyigi. Icyo cyambu yanyuzemo bakakibutswa n'uko yageze mu nyura za Muhanda, akahicira ingwe y'icyogere yacibwagaho umugani, ngo nayo yahoranye urwibutso mu mihango y'ibwami. Mukobanya ajya gusanganira izo ngabo z'umuhungu we Sekarongoro, ngo amanura kuri Gihanga wenyine, ingabo ze zisigara ruguru. Sekarongoro ngo amanuka kuri Karehe, asiga ingabo ze ruguru. Aho babanza guhamagarana, barabazanya bati: "Mwa ngabo mwe, muri izihe?" Abo kwa Sekarongoro ngo: "Turi rubanda rw'inkuzuzu, twishe Nkuba ya Nyabakonjo, tuje kwiyereka umwami wa rubanda." Abo kwa Mukobanya ngo: "Natwe turi rubanda rw'inkuzuzu, twishe Murinda, tumwiyerekana umwami wa rubanda." Nuko rero Mukobanya n'umuhungu we bahurira ku mugezi wa Rwabashyashya mu cyambu cya Rutare. Kuva ubwo uwo mugezi ab'ibwami mu mihango yabo bawita umugezi w'Ishya. No mu cyambu cy'Ishya iteka hagombaga gushoka inka iminsi yose ubudasiba, byo kwibutsa ko Mukobanya na Sekarongoro bari bararamukanyirije muri icyo cyambu. Ni igitero cyaturutse kuri izo ngoma zabo rero. Ubwo Cyilima Rugwe agororera Sekarongoro ingoma, ategeka ko ari we. Mukobanya azayihereza. Hanyuma byabayemo irage ry'abami bakurikiyeho. Irage ni ukuvuga itegeko ridashobora guhinduka, kuko umuntu kanaka aba yarasize abishimangiye mu bamukomokaho bose. Ibyo rero muri rubanda bibaho. Na Cyilima wa kabiri Rujugira yerekanye Kigeli wa gatatu Ndabarasa ko ho umwami ayiraga na Mibambwe wa gatatu Sentabyo, bose ko ari batatu bagaragazwa ho ubwami icyarimwe, nk'uko byagenze kuri ayo mazina bwa mbere. Ibitekerezo by'ingoma ya Cyilima wa mbere Rugwe birangirira ahangaha. Bavuga ko yatanze ageze mu zabukuru cyane, ari umusaza rukukuri. Na n'ubu babicamo umugani umwami wimye abasizi bamwifuriza kuyirambaho nka Cyilima cya bene cya mbere wishwe kirandatwa, kuko yagejeje aho kujya arandatwa n'abantu atakibasha kwigenza. Urwibutso rwa Cyilima wa mbere rusigaye mu gihugu ni ingabo zitwa Abariza n'inka zabo zitwa Ibirayi. Ingabo ze bwite zitwaga Ababarabiri, zaraheze, ntizari zikivugwa mu Rwanda. Ingoma ye y'indamutsa yitwaga Ikinani. Umusezero we, bivuga irimbi rye, ni Butangampundu ho mu Buriza, niho iyo ndamutsa ye yashangukiye kera. Nyamara uwo musozi wa Butangampundu watabarizwagaho abami bazize igisare, ni ukuvuga abazize uruguma bakomerekejwe ku rugamba, cyangwa abazize kwiyahura. Ibyo rero biratwumvisha ko Cyilima wa mbere atazize urupfu rwizanye rusanzwe. Nta nzira yo kwibwira ko yaba yarazize uruguma. Yaba rero yariyahuye, byo bafite inzira zatuma tubikeka. Gukura cyane bigeza aho kudashobora kwihagurutsa byatera umuntu wa kera kwanga guhemuranya, akiyahura ngo aveho atiyahujwe n'agahinda. Ingoma ya Kigeli Mukobanya kuva mu 1378 kugera mu 1411. Karimbi arwanira ingoma, igitero cy'Abanyoro cya mbere. Ingoma ya Kigeli wa mbere Mukobanya nta gitekerezo birebire igira. Ubutwari bwa Mukobanya bukimbazwa cyane ku ngoma ya se, byagera ku ye bwite bigacwekera. Icyo ikubitiro cyabanje ku ngoma ye Cyilima wa mbere amaze gutanga ni imidugararo yazanywe na Karimbi ka Cyilima wa mbere washakaga kwima ingoma. Ibyo ntibyajyaga kubura kuko Mukobanya yari ameze nk'umuzanano. Ibyo bya Karimbi buri muri cya gisigo cy'ukuri kwimutsa ikinyoma ku ntebe, aho kigira kiti: Nyirinka za Mutimbuzi nkubwire akageni ikinyoma cyishe abagome kera, cyaturumbuye Karimbi mu busanane, kiramutwarana kimuta mu mpiza za Nyabihu, naho Mutanurabara atabarukiye mu Kabare, yatashye mu Rutagara, amurikira rubanda abami babiri, Mutabazi bo na Ntabara ya Nyanguge yari ataraza Nyirakarimbi mu Rwanda. Hariya ho mu busasane Karimbi yaturutse ni ahantu ho mu Bumbogo, byatwereka rero ko yaba yari umutware w'icyo gihugu. Hariya ho mu mpiza za Nyabihu ni mu mvuzo za Kamonyi na Murambi ho mu Buriza. Umusizi yajimije atyo. Murareba impamvu yabyo. Impiza zifite aho zihuriye n'imvuzo, Nyabihu nayo muzi ko inyoni arizo ziguruka hejuru. Ibyo bivuga ko Karimbi yaturutse mu Bumbogo akamanuka atera Mukobanya mu bya Bwanacyambwe, agahurira rero n'ingabo z'ibwami aho mu mvuzo za Kamonyi, akaba ariho zimutsinda. Mutamurabara uriya ni Rugwe, kuko ingwe igira amabara y'umweru atamuye. Mu Rutagara hariya ni ahantu hitwa hatyo ho kuri Kigali, ho kuri Kigali bivuga Kigali rero ubwayo, kuko ariyo murwa ufite akagari kawo kitwa mu Ryatagara. Umusizi rero aratubwira ati ubwo Cyilima atabarutse mu Kabare ka Kinyambi, Murinda amaze gupfa, ko ingabo zageze i Kigali, abami bakerekanwa ari babiri, Mutabazi na se Mukobanya wa Nyanguge. Ubwo Nyirakarimbi ntiyerekanywe hamwe n'umuhungu we, hanyuma byaba byaravumbuwe bite? Kandi nanone ikindi gisigo nicyo Yuhi wa kane Gahindiro ya Nyamara kiratwereka ko byatekerezwaga bityo icyo gihe. Kirusha rero abantu bose b'ubu kuba gikuru. Ku ngoma ya Kigeli wa mbere Mukobanya, Abanyoro batera igihugu cy'Ubunyoro, ntabwo cyahoze kure y'u Rwanda nk'ubu, cyageraga no mu Bumpaka. Abami bacu bajyaga batera icyo gitero, Abanyarwanda bavuga ko cyari giteje umwami w'Abanyoro witwaga Cwa rya Nyabungo. Twarebye amazina y'abami b'i Bunyoro, tuyasangamo izina rya Cwa mwene Nyabwongo. Ntawashidikanya ko Nyabwongo uwo ari we Abanyarwanda bahinduyemo Nyabungo. Uwo mwami Cwa icyamuzanaga ino ubanza kwari ukunyaga inka zo korora mu gihugu cyabo. Twasomye muri cya gitabo cyanditse Musenyeri Gorju, uyu wahoze i Burundi, ku rupapuro rwa 61 kiti: Cwa ari we inyundo arimo, batekereza ko ku ngoma ye hateye umuze w'inka wenda kuzirimbura zose mu gihugu, ukurikirwa n'ibitero mu Nkore bitagize n'akamaro nyako. Ibyo mu Nkore nuko Musenyeri yabyandikaga ari mu Buganda hirya, ngira ngo baba baramubwiye ko byageze no mu Rwanda. Batekereza ko yateye mu Rwanda abanje mu Nkore koko no mu Ndorwa. Maze kandi nabonye n'ikindi cyarushijeho kubihuza, ni ukugereranya amazina y'abami bacu n'abo mu Bunyoro. Usanga amazina agiye abangikana, irya Cwa uwo rikaringanira n'irya Kigeli wa mbere Mukobanya, irya Mibambwe wa mbere Mutabazi. Ariko rero mu mazina yabo abami b'i Bunyoro bandika Cwamali, ariko byagera hepfo mu bitekerezo bakandika Cwa gusa. Icyatubwira impamvu ituma barishyiraho mali iriya aho bashakiye kandi bakayivanaho. Dore rero tubangikanye ayo mazina mwirebere. Abanyoro Musenyeri Gorju yayahawe n'umupadiri wabo witwa Toreri, wari wasanze mu bintu bihimbye nk'ibisigo cyangwa nk'ubucurabwenge bw'aho abami b'i Bunyoro, turavuga tubakuye Ruhande, uriya ubanza niwe waremye ingoma yabo. Uwa mbere Ruganzu wa mbere Bwimba, akagenera na Nyabwongo se ingoma. Wa kabiri Cyilima Rugwe, hirya hakaba Winyi wa mbere Rugabagiramasega. Uwa gatatu mu Rwanda ni Mukobanya Mibambwe wa mbere. Uwa gatatu ku rundi ruhande ni Nyabwogo wa kabiri Buremu. Uwa kane mu Rwanda ni Mutabazi. Uwa kane mu Bunyabungo ni Cwamali. Uwa gatanu mu Rwanda ni Yuhi wa kabiri Gahima wa kabiri. Uwa gatanu mu Bunyabungo ni Cyebambe wa mbere Muzicya. Uwa gatandatu mu Rwanda ni Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Uwa gatandatu mu Bunyabungo ni Winyi wa kabiri Rwembekwa Ntero. Uwa karindwi mu Rwanda ni Ruganzu wa kabiri Ndori. Uwa karindwi mu Bunyabungo ni Olimi wa mbere Rumomahanga. Uwa munani mu Rwanda ni Mutara wa mbere Semugeshi. Uwa munani mu Bunyabungo ni Cyebambe wa kabiri Bikaju. Uwa cyenda mu Rwanda ni Nyamuheshera. Uwa cyenda mu Bunyabungo ni Nyika wa mbere Umuragwa-ngoma. Uwa 10 mu Rwanda ni Mibambwe wa kabiri Gisanura. Uwa 10 mu Bunyabungo ni Olimi wa kabiri Isanza. Uwa 11 mu Rwanda ni Yuhi wa gatatu Mazimpaka, 11 mu Bunyabungo ni Cwamari wa kabiri Ruhanga wa mbere, 12 mu Rwanda ni Cyilima wa kabiri Rujugira, 12 Bunyabungo ni Orimi wa gatatu Kasoma, 13 mu Rwanda ni Kigeli Ndabarasa Mibambwe wa gatatu, 13 mu Nyabungo ni Cyebambe wa gatatu Rubongoya, 14 mu Rwanda ni Sentabyo, 14 mu Bunyabungo ni Nyabwongo wa gatatu Mugenyi, 15 mu Rwanda ni Yuhi wa kane Gahindiro, 15, sorry, 15 ni Yuhi wa gatanu, Yuhi wa kane Gahindiro, 15 mu Nyabungo ni Cyabambe wa kane Karamusa, 16 mu Rwanda ni Mutara wa kabiri Rwogera, 16 mu Bunyabungo ni Orimi wa kane Kabangugu, 17 mu Rwanda ni Kigeli wa kane Rwabugiri, 17 mu Nyabungo ni Cwamare wa gatatu Kabarega, 18 mu Rwanda ni Yuhi Musinga, 18 mu Nyabungo ni Ruhaga wa kabiri Biserekwa, 19 mu Rwanda ni Mutara wa gatatu Rudahigwa, 19 mu Nyabungo ni Winyi wa gatatu Tito. Uko mureba rero, Kigeli wa mbere Mukobanya yari ku ngoma igihe kimwe n'icyacwa wa mbere rya Nyabwongo. Nkunda ko abatekereza bino batagira ikindi bazi cyo mu Bunyoro kiba cyarababahaye inzira zo guhimba ibihuje. Ikindi kandi nabonye abami b'i Bunyoro ni abami koko. Abo mu Nkore no mu Buganda ntibakomera ku mazina y'ubwami kuriya, abenshi bima bafite izina ry'ababyeyi babo bakazarisazana. Cwa rya Nyabungo rero amaze gutsinda ibihugu bya ruguru atera mu Rwanda, ingabo ze yarimo ubwe zarwanishaga umugaba we Rubito Mucwezi. Mu Bunyoro hahozeyo umuryango w'Abacwezi, aba bene wabo wize imandwa za Ryangombe, dore ko nazo zari Abacwezi. Aho rero inzu y'abami b'i Bunyoro ni Ababito, nk'uko ino iyacu yari Abanyiginya. Rubito rwa Mucwezi rero ni amazina ashobora kuvugwa mu Bunyoro, ariko rero sinzi niba uwo mugaba yarabayeho koko, cyangwa se niba Abanyarwanda baba barabivugiye ko bumvise Abacwezi n'Ababito muri ibyo bitero. Ari muri iki gitero, ari no mu cya kabiri tuzabona, harimo undi witwa Nyiga ukunda kuvugwa mu bisigo. Iryo zina rya Nyiga ryenda kumera nk'irya Nyika ryo mu Bunyoro ry'umwami wabo wa cyenda. Uwo mwami yaba rero yaritiriwe umuntu w'igihangange wahoze yitwa atyo. Iki gitero cya mbere cy'Abanyoro kigira igisigo cyagishingije cyo ku ngoma ya Cyilima wa gatatu Rujugira, cyahimbwe n'umusizi Mirama ya Rutwa, cyitwa Umunsi Yuhiza Inka Uburanga. Nanone ingoma ya Rujugira yaje nyuma cyane, ariko rero turusha kuba hafi y'icyo gitekerezo. Insinzi y'Abanyoro bari bereje iba ko Sekarongoro ka Kigeli wa mbere Mukobanya akomereka agatsindisha amaraso ye. Mirama yabaye nk'ujya kumviriza Kigeli wa mbere Mukobanya, abwira umuhungu we ko ajya gutabarira igihugu. Habanza kuvuga Kigeli wa mbere. Barori agira Biraro ati: "Uragumye ukomate ku mazi, ntizirava inyuma urikenurire." Gisa ashimusa Gisohora ati: "Ikimara ni iki Nyabisu?" Gisaza ati: "Gisagwe igisare cyawe nicyo cyamara inka igise nzibonanye." Gikanira ati: "Gikambwe nyambika nshoke." Mirangwa ati: "Miramagwe nkwambitse imirama." Bihumbi ati: "Akagahama zikuremye Nyamahamba, mfite indishyi izi ngoma nzazikuraga." Umutaga akomereza inka ze insike, Mbaraga ya Kamparage azisibya kumara. Nkushyi akura inka ubuhoro, Nkunda akura se mu iziga, Ngoboka ayobora zose, Ngwiki azigondaguza ku mazi zenda, Mutamwa yeza se umutima. Ayo mabango y'icyo gisigo niyo mutekereza wa kera cyane utubwira ko ibyo byavugwaga ku ngoma ya Yuhi wa gatatu na Cyilima wa kabiri, kuko Mirama yasize kuri izo ngoma zombi. Abatekereza bavuga ko Kigeli yabanje gutuma ku mwami wo mu Nduga kumubuza imitsindo yo kuganza, kumubaza imitsindo yo kuganza Abanyoro. Ariko rero uwo mwami wo mu Nduga yari Nkuba, ntabwo yari Mashira. Uko baca migani babivuga babivuyanga. Nitugera ku ngoma ya Mibambwe wa mbere tuzatekereza ukuntu Nkuba yishwe n'Abanyarwanda, hanyuma Mashira akima ingoma yabo, Mibambwe ari umwami. Byaratinze. Kigeli atuma Turagara rya Nyankaka. Nyankaka uyu yari umugabo, ntimumwitiranye n'umugore bazi nawe twavuze mbere. Atuma Turagara ati: "Umbwirire Nkuba ya Sabugabuti, Abanyoro barateye baturuka Ntete, batera Jugamirambo, bararya agati kabisa kumye bakagacana. Uti umuragurire wiragurira, nibamara gutsinda rubanda rwe bazatera Kibanda cyawe, umubwire insinzi yabo." Turagara aragenda abibwira Nkuba, araraho. Bukeye Nkuba aramutumiza ati: "Ugende ubwire Kigeli uti imfizi y'intama ya Nyiracyara itsinze Abanyoro, isakamburira itsinze Abanyoro, imbogo n'iyayo zitsinze Abanyoro, umukobwa w'impenebere atsinze Abanyoro, isake y'ikirwana itsinze Abanyoro, ibijumba n'ibijumbajumba bitsinze Abanyoro, umunzenze wa Runda na Gihara utsinze Abanyoro, impiri n'inshira zitsinze Abanyoro, uruguma runini n'urutoya bitsinze Abanyoro." Ajya kubibwira Kigeli. Umwami amaze kubyumva ati: "Ese ibyo byose ntabwo yabimbwiye? Yambwiye imitsindo gusa, nta kindi numvise." Kigeli ati: "Ahaho ni nkaho nabaye ntagize uwo ntuma." Ati: "Turagara yarampemukiye, ni nkaho ntagize uwo ntuma. Ahaho ni nkaho ntagize uwo ntuma." Umwami rero ahamagaza Muguruka wa Nkunga, umunyiginya wo mu nzu y'abakobwa, aramubwira ati: "Turagara yarampemukiye, jya kwa Nkuba umumbarize uti ese ko wamubwiye imitsindo ntumusobanurire uko abigenza?" Mugaruka arahaguruka ajya kwa Nkuba. Bamuzimaniye inzoga ntiyayinywa, bamusasiye araryama, ariko aryama ataryamye, kuko yari azi ko Nkuba yaraguraga yicuye. Nkuba rero yicuye ati: "Yewe mugabo wo kwa Kigeli." Mugarura aritaba. Nkuba ati: "Nkubwire icyakuzanye. Ugira umutima ntumeze nka mugenzi wawe nahamagaye iki gihe ngasanga yisinziririye. Uzabwire shobuja uti imfizi y'intama ya Nyiracyara abapfumu bazayibikira bayishyire mu gisabo, maze Nyirakigeli azajye kuyicarana mu nteko mu mpinga ya Nyamweru. Igihe bazaba batangiye kurwana n'Abanyoro, isakamburira bazasambure amazu bayirundemo ibitsiko byinshi mu mpinga y'umusozi witegeye aho bazaba barwanira, aho Abanyoro barora. Ingabo zimwe zibarwanya, izindi zigumye ziyereke zizenguruka iyo sakamburira. Abanyoro nibabibona, naho twazinesha twagenza dute ziriya nteko zose zisigaye, maze icyo gituma icyo gihugu kibatere gutsindwa. Umukobwa w'impenebere azabanza kwicara ku nteko, hanyuma ajye ku rugamba. Abanyoro bagire ngo ni umugabo bamwice, ubutwari bwabo buhenebere. Ibijumba n'ibijumbajumba muzabibanyanyagize ahantu h'intabire muruzi ko Abanyoro bagiye guhingukiraho. Ariko mubishyire hafi y'igico cyanyu, bazaza bashonje babyiraremo, ubwo igico cyanyu kibabyukane babihugiyeho, kibatere ikinesho. Isake y'ikirwana ya Kigeli azayicarane ku nteko gusa, izatera Abanyoro kuneshwa. Umunzenze wa Runda muzawushinge mu Rutsiro, ruzaba ruri mu nteko zo mu Muhima zabujije inka gushoka. Muzazice muzitege aho Abanyoro bazanyura, zizabatsinda. Uruguma runini n'urutoya ni inguma za Sekarongoro ka Kigeli, azazikomerekera ku rugamba, atere Abanyoro amaraso ye, ayabatsindisha. Imbogo n'iyayo ni inkono ivuga Nyirakigeli azaba yicaranye mu mpinga ya Nyamweru, azashyiremo amazi yarike, agumye ashigishemo igikoma cyo guhembura ingabo zitsinda Abanyoro. Mugaruka amaze kubyumva no kubitora arataha. Ibi byo ni byiza kuko bihimbaza igitekerezo, ariko rero igihe cy'Abanyoro na Kigeli wa mbere Mukobanya byigiyeyo, amabanga y'icyo gihe ntiyaba akivugwa uko bayavugaga icyo gihe atari mu gisigo. Icyakora iby'imitsindo byo nta kabuza bagombye kubikoresha. Icyo umuntu atahirahira ni ukumenya imitsindo bagize yose, cyangwa se ngo iyo batekereza ubu ibe yarakoreshejwe koko yose uko bayivuga. Bikubitiyeho ko n'ibyo by'imitsindo bibazwa n'abiru, bikaba bitamenywa na rubanda rusanzwe. Wabwirwa n'iki cyo umwami yavuganye n'umwami mugenzi we, cyangwa n'umwami yatumweho? Icyakora hanyuma wabona ibyo bakora bikaba ibitekerezo, kuko byabereye ku mugaragaro. Wamara kubibona rero ukibwira uti ubwo bakoze kuriya, ubanza barabanje kubishyira mu nama, bavugana batya na batya. Nibyo bavuga bya Kigeli wa mbere na Nkuba byatekerejwe bityo mbere, byagera hirya mu masekuruza yandi bakibagirwa ko ari amagambo yo gucishiriza, yo gukeka ibyavuzwe rwihishwa. Mbese iyo mitsindo yo ugira ngo ikorera mu maso ya rubanda, ntigirwa n'abiru? Mbese nabo babikorera aho ureba, ugira ngo wakwibuka ko ari imitsindo barimo? Abiru bazi kuzimiza ibintu rwose, nawe ubwawe bakabigukoresha utazi ko ari ubwiru werekana. Uko umuntu yakeka rero, ubanza Abanyoro barateye Kigeli wa mbere akagisha Nkuba inama y'imitsindo. Ibyo birashoboka neza, ariko rero amagambo Kigeli wa mbere yatumye kuri Nkuba n'ayo Nkuba yamushubijemo, nakurahira ko nta muntu wayamenye, kuko byari ubwiru. Ibi ngibi ni amagambo y'icyo gitekerezo ahimbaza mu Kinyarwanda iyo bakivuga, nicyo cyatumye tuyandika. Abanyoro batera u Rwanda bajemo imirari ibiri, umwe umanukana mu Buriza wogoga umubande wa Nyabugogo werekeza mu murwa wa Kigali. Uwo murari wo ugira ikinesho cy'icyorezo ugeze ahitwa mu Gatsata ka Jari hateganye na Nyarugenge, bavuga ko ariho wanesherejwe ugasubira mu bya ruguru by'i Buriza. Undi murari umanuka mu Buganza utera uturutse mu Bwanacyambwe, uwo ni wo wahuye n'ingabo z'i Rwanda zigabye Sekarongoro. Urugamba Sekarongoro yakomerekeyeho umwambi wo mu ruhanga, bavuga ko rwabereye i Musave na Rubungo ho mu Bwanacyambwe nyine. Yamaze gukomereka abatera amaraso ye, ariko rero Abanyoro baragumya baranesha, bafata umurwa wa Kigali ahari kwa Kigeli wa mbere. Umwami yambuka Nyabarongo azirunda, aba ariho aremera inteko. Bavuga ko aribwo yakoranyije Sakamburira, ingabo zisigaye mu nteko zikayitambatamba hirya no hino, kugira ngo Abanyoro bakeke ko ari ingabo zindi yungutse. Mu nteko aho bahabyarira igiti cy'umunzenze, bavuga ko gishaje vuba, ngo cyitwa umuganzacyaro. Icyaro mu Kinyarwanda cya kera ni ukuvuga igihugu cyo mu mahanga. Bacyitiriye rero Umuganzacyaro, ari byo kuvuga umuganzamahanga, kuko cyabaye mu mitsindo y'Abanyoro kandi akaba ariho banesherejwe. Ku Muganzacyaro bahavuga ubundi mu izina rigufi ngo ku Muganza. Hategeye n'icyambu cya Nyaruteja, haruguru yacyo hari icyambu kindi cya Nzovi gikukira ku ishinjaniro rya kera risobanura ngo itsindaniro. Mu Kinyarwanda cya kera gushinja byavugaga gutsinda. Aho hantu ho kuri Gihara izina rirunduye ryaho ni Ishinjaniro ry'Abanyoro, kuko naho bahatsindiwe. Birumvikana kandi ingabo ziteye ntizakwambukira mu cyambu kimwe ari nyinshi kandi zireba ibyambu bindi iruhande. Ayo mazina yombi rero y'Ishinjaniro ry'Abanyoro no ku Muganzacyaro, umuganzamahanga, ni nk'urwibutso rw'icyo kinesho cy'Abanyoro. Abanyoro bafashwe impiri, bacibwa intoki n'amano, hanyuma bapfa rubi. Bavuga ko kuri urwo rugamba rwo ku Muganzacyaro wa Runda ari bwo wa mukobwa w'impenebere yavuye mu nteko akajya kureba urugamba, ngo agaruka yikoreye imisambi, ariko babishatsemo imitsindo. Ageze mu nteko Kigeli wa mbere aramubaza ati: "Epfo iyo bimeze biti?" Undi ati: "Bararwana bakomeje, hari akagabo kagufi gasanganyije uruziga kabiciye." Kigeli ati: "Uwo ni Bwami bwa Muramira w'ikinyinya ka Nyamweru." Umukobwa ati: "Hariho n'undi mugabo muremure cyane yamaze Abanyoro." Kigeli wa mbere ati: "Uwo ni Turagara rya Nyankaka, aratanga icyiru." Umukobwa ati: "Hariho n'undi muremure w'inzobe urwanana uruguma." Kigeli ati: "Uwo ni we ashishikariye ukuri, arahinga mukwe." Nibwo rero ngo uwo mukobwa amanutse ajya ku rugamba akahagwa. Uwo mukobwa ngo yitwaga Nyiragasika Nsoro, ariko atari iy'i Bugesera. Undi bahavuga wabaye intwari ni Rurezi rwa Muhiga, umuhima w'Umusinga wari waracikiye Kigeli. Abanyoro bamaze gutsindwa, Kigeli wa mbere arataha, aratabaruka ajya i Kigali. Sekarongoro kuva ubwo yitwa Mutabazi, kuko yari yatabariye ingoma akayitangira amaraso ye. Iryo ryahimbwe nyuma niryo rikunda kuvugwa, ryasumbye irya mbere. Iby'iki gitero rero cy'Abanyoro ni igitekerezwa na n'ubu gusa. Twabonye ibisigo byinshi bya kera bitwumvisha ko cyahoze gitekerezwa gitya. Iby'umurari w'Abanyoro warwaniye mu Gatsata ka Jari biri no mu gisigo cyo ku ngoma ya Cyilima wa kabiri Rujugira, cyahimbwe na Nyabiguma bya Senzige, cyitwa Bantumye kubaza umuhigo, aho kivuga kiti: "Sugu none wasumbye amahanga, baguhaye impundu abahungu bene inka izi. Mugumbwa aguhaye impundu Mugarishya, umwami waganza apfa kabiri, umwami waganza amapfa kabiri, ari ikabihe n'ikataburana, Kabunga kayuhirira ya Kabuga, urwamamuga rwamamaye imarenge." Ikabihe hariya ni Musave mu Rubungo, kuko umusave usharira, naho ikataburana ni Muzimu na Bunge ho mu Bunyabungo, ho ku gitero cy'Abanyoro cya kabiri turi bubone. Kuhita ikataburana ni wa mugani ngo ntawe uburana n'umuhamba. Muzimu rero ni umuntu wahambwe, ntabwo aba akiburanye. Amamuga mureba hariya ni Abanyoro, kuko urwaye ibinyoro aba ari ikimuga. Imarenge hariya ni Gatsata, kuko guseta no gutsata ari iby'ikirenge. Iki gisigo kugeza ubu nicyo nabonye cyo hambere gihuza n'abatekereza iby'urugamba rwo mu Gatsata. Naho rero urw'imusave na Rubungo wasanga ibisigo mbarwa bitaruvuga. Maze kandi muzabaze abigeze gutabara, bazababwire ko nta gitero kigenda umurari umwe. Iyo giteje imirari mike igenda nibura ari ibiri, igakuba agahugu hagati yayo yombi ngo ikunde ibone iminyago, ngo ibuze inka zabo guhunga. Ibi by'Abanyoro nibyo birangiza ingoma ya Kigeli wa mbere Mukobanya, kandi nta kindi twumvise yakoze. Ariko rero ngira ngo umuntu yakwibwira ko yagize ibitero bindi bitagitekerezwa. Cyane cyane umuntu yakwibwira ko atari yicaranye amahoro masa n'abami b'Induga yari yarambukanye kera akiri Umututsi. Ibyo bavuga biriya yatumaga kuri Nkuba, niba byaranabayeho kuriya bivugwa, ntibyatubwira ko buzuraga. Umva nyine ko Kigeli wa mbere yamutumaga ati: "Ndagurira wiragurira, uyu munsi ni uwa rubanda rwanjye, ejo ni uwa kibanda cyawe." Iyaba bari abantu bashyize hamwe, Nkuba aba yaramutabaje ingabo ze, aho kumubwira imitsindo gusa. Niba rero yarayimubwiye koko kwa kundi babivuga. Ariko rero Kigeli wa mbere yagize akamaro cyane, kuko yakagize ku ngoma ya se. Urebye ibihugu yatsinze ukabigereranya n'icyo yasanze cyabirwanyaga, wasanga yararushije abandi ubugabo. Ngo ujya kugaya impundu z'urushishi areba umusaya n'ivamo, umusaya zivamo. Gutsinda ibihugu binini siko kurusha abatsinze bike. Kugira ngo ugereranye ugomba kureba uko ibihugu bito bitoragamo ingabo byanganaga. Uwatsinze bito afite agahugu kanzinya yarusha uwatwaraga byinshi akamaro. Ingabo zitwa abatsindiye ingoma zari zikiriho n'ubu ngubu, zaremwe na Kigeli wa mbere Mukobanya, zitwariraga na Muzimanganya wa Segisabo wo mu Cyaba. Wa mutwe wundi babyirukanye w'ibidafungura niwo wacitse rwose, ntabwo wongeye kugira abandi utekerezwa ahandi utekerezwa. Indamutsa ya Kigeli wa mbere Mukobanya yitwaga Kibanza ya mbere. Iryo zina niryo hanyuma ryiswe indi ndamutsa Kibanza ya kabiri, Yuhi wa kabiri Gahima wa kabiri. Umusezero we uba i Rutare ku murenge wa Nyansenge. Umusezero wa Nyirakigeli wa mbere Nyanguge uba mu Kibari mu Rubingo rwa Kanyinya ho muri provinsi ya Bumbogo. Kuri ubu niwe mugabekazi wa mbere baziye umusezero wagiraga n'abiru bawubagaho bakomoka kwa Sazi rya Mugina, bafite uwo muhango ubangikanye n'ubwami bwo kwa Nkima ya Bukarara Buyenge. Sinakure ya Nyamweru biregeranye.